kuri uyu wa mbere inteko rusange y'umutwe w'abadepite yatoye itegeko rigena uburyo bw'isoresha zimwe mu mpinduka zigaragaramo nuko ibicuruzwa byajyaga bitezwa cyamunara ku mpamvu zo kutishyura imisoro ari nyirabyo uzajya byigurishiriza hakishyura umusoro Jean Claude Mutezu na Bienvenue Mbarushimana barakomeza Zimwe mu mpinduka ziri muri iri tegeko rishya ziganjemo hanini izishingiye ku igabanwa ry'ibihano byo ku rwego rw'ubutegetsi bisanzwe bihabwa abasora batinaga kumenyekanisha umusoro abatinaga gusora ibyo bamenyekanishije bikabaviramo gucibwa amande n'ibindi Perezida wa Komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu yasesenguye ingingo z'iri tegeko Profesa Omar Munyaneza asobanura ko mu byongerewemo muri iri tegeko harimo nuko nta mucuruzi uzongera gutezwa cyamunara ku bicuruzwa byafatiriwe kubera kutishyura umusoro nk'umusoro wa miliyoni wenda eshanu ugasanga ibihano amahazabu birazamutse bigeze kuba arimo kubazwa nka miliyoni makumyabiri cyangwa se zirenga ibyo rero byagabanutse kuko hari ingingo nshya yashyizwe muri uyu mushinga w'itegeko ivuga ko ibihano by'ubukererwe bidashobora kurenga umusoro ufatizo warubereyemo ikigo cy'imisoro n'amahoro icyo ni ikintu cyiza cyane cyo kwishimira ikindi kirimo ni aho wabagugeze aho kuba waterezwa cyamunara umusoreshwa usora afite uburenganzira noneho bwo gusaba ubuyobozi bw'imisoro kugira ngo noneho yigurishirize uwo mutungo we bakamuha amezi atatu yo kuba yakwishakira umukiriya akaba ariwe wigurishiriza noneho akishyura wa musoro yabazwaga amafaranga yakibwaga umucuruzi muto watinze kumenyekanisha azaba 50,000 mu gihe ubusanzwe mu itegeko rya 2019 yakibwaga 100,000 umucuruzi uzajya utinda kwishyura mu gihe kitarenze amezi atandatu we azakibwa amande angana na 0.5% naho nageza ku mezi 12 ahanishwe kwishyura 1% by'agaciro k'umusoro n'ubundi ugomba kwishyurwa kare na wa butangi umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'imari n'igenamigambi ushinzwe imari ya leta Richard Tusabe avuga ko kugabanya ibihano ku basora bigamije kubashishikariza gutanga ibyo bagomba igihugu batarindiye guhanwa nta gucyo tugamije ari uguhana guhana ni Yesu wakosheje turamuhana ariko nanone by'umwihariko tugomba kwemera ko umwaka ku wundi abasora mu gihugu cyacu bagenda basobanukira inshingano zabo niba rero wemera ko bagenda basobanukira inshingano zabo cyane cyane ko bigaragara mu mafaranga batanga uyu munsi n'uburyo bayatangamo igihe kiba kigeze nanone gusuzuma n'ibihano ubaca cyane cyane babandi babigambiriye itegeko rero mu by'ukuri sokoroshya ibihano ahubwo ni ukugenda ubinoza kureba wabikoze abigambiriye umuhano gute wabikoze atabigambiriye ni ikihe gihano umuca tubayeho twumva biganisha mu by'ukuri kongera imyumvire yo gutanga umusanzu wabo kubekera igihugu ingingo uko ejana n'eshatu zigize itegeko rigena uburyo bw'isoresha rishya zose zatowe itegeko nini mara gusohoka mu igazeti ya leta rizasimbura ryakoreshwaga ryatowe tariki 18/9/2019 usibye iri tegeko rivugurura muri rusange ibijyanye n'ibihano andi mategeko atanu arimo kuvugururwa ku bijyanye n'ibipimo by'imisoro inyuranye itangwa n'abasora Jean Claude Mutuyezu I Kigali